Non è voglia di chiamarmi. Ivanze cyane mu mibereho yacu mu cyangwa cyacu mu buzima bwacu kera kera kugeza uyu munsi abunumva hakwiriye kugira ubasigize bararibe izina ribe muri twebwe cyane cyane simbyifuza yaba ku muryango wanjye yaba ku muryango wagisa bikwiriye Bari mu bagizwe n'abaturanyi, abari bishyo, ntabwo twize turi mu bagizwe, ntabwo barimo abandi. Ntabwo twaremwe n'abaturanyi, nta n'ubwo batuhemeye. Ntambara. Muzemo. Igihugu. Akaga kinyuzemo. Ntabwo twagakijwe n'abaturanyi. Nabyo se, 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 nabyo se,
nabonye umwanya uhagije wo kuganira nabo bireba ubuyobozi bireba mbona nkubone ibyo mbabwira ubu nibyo mbabwira ubwabo banyumva kuko I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
abandi bihakurema abantu abandi mubarimwe n'abantu ya politike rero yikava ikazamo icyurira ikazamo gusebanya ikazamo gutukana ikazamo ku Rwanda kuba yibwira ngo n'abantu bandi n'ubundi busanzwe gusa ko uburemere bwabyo n'uko igihugu kivugwa igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda ntabwo bari kumwe n'abaturanyi ntabwo twabijuje n'abaturanyi ab'intambara twarwanye abantu bamenye b'amaraso batakaza ubuzima abarundi babidukoreye iyo beza ku barundi babidukoreye akabiduha abantu tuba twaratakaje nyine tuba turi kumwe nabo hano natwe bari hano uyu munsi nibo rero bagenda bagashuka abantu bagashuka abantu bagashuka abantu bakuru bakaba sezeranye ibyo bazabagira ndetse bakarenga bakaba sezeranye ibyo bazabagira hano mu Rwanda ntibishoboka ntabwo byakunda nta wundi utari umunyarwanda wagenisha u Rwanda rwaba ntibishoboka ni nacyo mwanshinze rero nicyo navugiraga ko nta mwenda nzajyana gihe kuko ako kazi ndakuzuza kugeza n'uyu munsi icyo navugiraga ngo ndatuma iriya musaza wawe teta akirangiza high school yicaranye nawe kandi namugutumyeho nizere ko yakomereye ubutumwa ndetse mutuma no kumubyeyi we wonze yasigaranye ikiganiro kinini cyane umwubaka umwana mutukura igihe nyirabwo yari agiye kurangiza high school agiye kujya muri university ariwe na mushiki we nuko Jeannette yigeze kubivugaho inana nabasezeranije ko ntacyo bambura ntagishoboka kumukeretse ariko icyo gihe nyine kugira ngo akaza n'ibintu bitambikamo bikaba tiku maremare amagambo maremare nyine aturutse hanze hirya no hino rimwe na rimwe byumva aho nabyumva ntasubira inyuma nicecekera ntariyobora kuko iyo ntabwo ari intambara nihutira kurwana zifite abantu bazirwana ntabwo narubane intambara nk'izo hari izindi zindeba ariko ndabivugira kugira ngo n'abandi bari hano bumve biri mu muryango nyarwanda ahariho hose bigira ingaruka ku gihugu cy'u Rwanda iyo tumeze neza imiryango nyarwanda imeze neza u Rwanda rumererwa neza imiryango nyarwanda imeze neza igihugu kizagira ibibazo ariko ndabona ko twari tumaze gutera intambwe ndende ku buryo umuryango nyarwanda muze gushinga imizi yo gukomera igihugu itera imbere
hari byinshi dushaka kugeraho kandi tuzabigeraho. Ndibwira ko byose bikorwa n'abantu bakora ibintu bizima, binakunda abantu bagatera imbere. Umuryango rero mboneraho umwanya wo kugasuramo ibyo igihugu reba amateka yacyo kandi ya kera karayije ubundi y'abanyarwanda baryanye andi mateka ya mbere arimo byinshi twayigamo, arimo byinshi akoresha kuyubaka no gutinda mbajyana muri politiki ubundi mu kazi nkorana. Hano twaje gushyigikira abana bacu, twaje kugira inama, turabakunda, tuzabaherekeza mu myubakire y'ababyeyi banyu. Navuze cyane tuta Na Vinicius namuvuzeho cyane, na Sukubyara Kamanzi Merukugwa nawe umuryango umwe nyine uvuze ubundi kugira ngo nawe yumvise.